Aje n'ubundi uri ijoro cyangwa uri igikara? Ndi igikara, hoya, ndi igikara ariko kidakabije. Ariko mbanza washinze kundusha. Ariko ntabwo twanyweye ibintu bimwe. Bimwe yewe kwajya kunyibita ugashora abashore bo ku ruhande, jewe nari mbaje. Ashene, twanyweye ibintu bimwe. Hagara hano nyare, hagara hano nyare. Ntabwo nanyara. Oya, njewe hagara nyare. Ndamutse nyaha hagara nyare. Nasinze. Hagara hano, njyewe njyewe ugiye kunyara. Kuko urebesha gahunda wendebera boro shurishiri wangu. Narishari wawe sinishari wawe. Wendebera gahunda, reka njyewe ndebe. Nganyara ntabwo ndeba. Uko uri kundebera boro ntabwo uri kutuma nyara. Reka jenda dutahe. Ese ubundi hajya nyako ni muri Garita cyangwa ni hajya ni Chantal ni Mukamana. Nyako ni mama wanjye. Ariko mbona wasize kundusha biragenda bite? Nanjye ni Margarita. Margarita. Hajya dutashe iwanyu cyangwa dutashe iwacu? Ni iwacu, ni iwacu nakutwaye. Dutashe iwanyu. None urandaje cyangwa ntabwo ndaje? Umenye ko twa turi kunyara ukandebera na boro. Waba uri kunshoka. Sundebe boro turi kunyara. Ngenda kuraza. Ngaho reka nanjye reka turebe. Reka turebe. None njyewe ko ndebe boro ndi kunyara ngaho. Reka dutahe iwanyu. Iwanyu? Hajya se. Dore uru urugi rugumyeyo. Kandi nzi ko njye rutakwifunga. Hasi n'undi bene. Rwose runo rugi rwagumye. Wagumye waza kubera. Runo rugi mbonje rushambana. Shambana, runo rugi rurashambana. Ni wowe wasambanira rero. N'ubu njye se ngenda urugi. Nta kuntu habaye intera z'urugi. Haguruka. Fata. Fata ku rutugu neza. Ariko wasinze ha. Hajya turazamuka turamanuka hepfo. Tugende tujye mu. Turazamuka. Tuje. Ndabona ari umuhanda uzamuka. Turazamuka. Ntabwo ndi sheri wanjye, se ni nyoko, nyoko niwe sheri wawe. Yewe mama yabakina wanjye. Haguruka, haguruka. Ubundi nabaye iki? Ubundi mbona washinje kuboneka. Ubundi izo wanyweye nizo nakuguriye gusa cyangwa nizo wanyweye? Nizo wanguriye. Harya. Barumani. Twamwishyura angahe? Barumani? Twamwishyuye 35. Amafaranga ya mama kurangura amakara. None se wayaguzemo inzoga? Hajya. Ukansindisha. Hajya nde wagize igitekerezo cyo gusohoka mu nzu? Ni wowe. Nje. Hajya waranyemereye. Ntundaze. Se wanjye byose nkanda kuraza nkatsinda. Wiga. Gabanya nimba wanashinje ndagukubita gihe inzoga zigushira. Wareka kunkubita. Kuko ndabona. Reba imbere hariya uri kuhareba cyane kandi wigwa. Undi ku ishuri ko? Ndi kugwa se njyewe wigeze ubona? Sha njyewe mama turamushanga hariya ku nzu. Mama ngo turamusanga. Nitumushanga hariya ari budutabare twagiye. Tuya kwihuta. Kwihuta tubare gacaca kugira ngo tugereho. Wowe uri kugera. Reba ahantu njyana. Tugende. None se ari njyewe ari nawe wanyweye kurusha undi ni ndanaguterura njyewe. Ejo bundi ko ndacumba cy'abashashi tubwire situbura tugire Imana dushange mama nawe uhari leta ngujana mu cyumba hajya wambwiye ngo hajya ngo ni sekido cyangwa ni sagisi. Noneho hajya mukecuru yakubwiye gute ngo uri igihomora Shikaguhuye. Umukecuru nawe ndamwanga ndi igihomora se njyewe. Ntabwo ndi igihomora. Icara, kwicara. Man. Ako kumbona nderembura ninde nderembura. Mami! Mami! Aje ko bakiri kunderembura kandi ntabwo nyije. Zirashinda icyo kwa mama ajyanye kwikora, ajyanye kwikora. Njyewe mama yikoma gari tawe yo kwikora. Ariko se noneho nuko nk'uko musigaye muza mumeze koko bana. Mami! Reba shewe igikobwa cyanjanye cyasinze nashize ariko cyo cyashize kundusha uziko aho nawe wasinze nyine nasinze kukurusha. None si iki nicyo cyabishe? Ishusho ni harya kino bakita gute? Harya kino bakita gute? Icyo bagita gute? Nguvu bakita nguvu radiyanti. Aha ya radiyanti nabo radiyanti. Mami mami nawe ushe nshaka kujya kuryama. Icyo gikorwa nicyo cyanguriye inzoga ntabwo ari amafaranga yawe nanywereye. Nangoreye. Mbese uyu mukobwa we yakuye he? Ngo yibyo ngo nyina yashashe agasakame, yashashe agashakame, ugera ngo n'akaranganjiji ngo ajye kugura ibishyimbo. Ahubwo shyira hano ukuboko. Ariko se Mana yo mu ijuru ko. None ibi nibyo iri ni ishyano tugushije koko. Habaye iki mami? Habaye iki? Habaye iki si ibintu mwa murimo ni ibiki koko? Mami nashaba hago. Iyi ni inzira ivaho ikajyayo koko. Mami njye nkubwire ngeje nana narambirwa kugitera njye byanananiye nubwo ngeje ese waje ukamfasha. Fata ariko ubundi. Ese mami cyo gikorwa ibyo ugiye kujya utesha agaciro kwe. Ibintu urimo ni yanguriye ngo nawe ejo nyina w'uyu mwana azavuga ati ni wowe uri kumwisha ejo natwara inda. Sijye wasinze ntabwo njye ari njye wasinze. Hari abatipe yagiye gushura nyine njye yasinze kandi njye ndi muzima. Haguruka. Duhuye n'akagabara hepfo kavuga ngo kajya kubwira mama we yuko umukobwa yashize kandi niyo wanguriye ngo amafaranga nyina amaye mu gashaka. Ukarengera urubyiruko rw'uru Rwanda. Mami ngwino dusengere rwose. Urabona koko agahinda mugiye kujya mudutera nk'ababyeyi. Ngwino hano mama. Ngwino dusengere. Ngwino dusengere Imana yatwibagirwa kuko wamaye ndetse nkamwibura rwose. Hariya yashijemo. Duhaguruke. Muhaguruka mujya mu nzu rero. Reka duhaguruke. Muhaguruka se nyine aho mwagiye mutembagara hose ntabwo muje mukagera mu rugo. Haguruka washima. Ase. Ubu nyoko araza kuza arimo nta mfite. Ninjye haguruka. Mama jya ku ruhande. Jya ku ruhande mutware. Mama aranyica. Jya ku ruhande mutware. Wundi se. Mami. Mama. Njyewe ntabwo ari njye wibye amafaranga. Umukobwa yazanye amafaranga 35 yije nyina mu gasaka. Cyane. Mami ishobora byose. Mama amafaranga. Umwana wanjye nuko yabaye. Mama, uyu muhungu yibye amafaranga nyina 65,000. Oya no. Akazi. Ndavuze ngo Oya yashimye. Tujya kumujyana hano mu nzu. None se ndavuze ngo umva hano akayava acishwa. Ariko akanakomera ariko iri ni ishyano Mana ishobora. Ngaho ndebe. Ubu koko nawe ujya undeba. Ubu buri munsi muragenda muzakora uwafatira bakabivutagura byose. Ndebera ibintu ubu ibintu wabivuga. Niyo wakwibye amafaranga mu gashaka. Arabesera ntabwo ari amafaranga nta mafaranga nari mfite kuko sinari nzi ko nisigaye mu biyobyabwenge. Niko amafaranga yanjye niyo mwatwaye. Njyewe mama wampaye ngo nje 8000 nje kuzana amakara. Njyewe ngeje hariya mpura n'uyu mukobwa amwe ngo afite bashuti be bagiye kumugurira. Ngo hari igishope ngo bajya kuryosha nanjye ndajyayo. Ubu muvuye ku gisimenti? Muvuye ku gisimenti? Igisimenti twaraye ejo twaraye umukobwa yaraye muri geto y'umuhungu. Yawe. Yawe. Njyewe mu rugo. Oya. Umuhungu wawe dore ukuntu amaze kungirira umwana yaramurabura. Oya njyewe ntabwo. Usigaye ufite geto. Njyewe namucahanye kugira ngo batongera kumurarana ngo mwereke mu rugo uko umukobwa we none wabo ntabwo uhazi nyine namujanye wabo ni kure tuzamuka ruguru iriya. Umva reko mbabwire ibi ntabwo ari sinanabyemeye mu mateka yanjye. Niba umuhungu wagiye kujya ndumviriza umwana arebe uko namugize wenda ejo yamuteye inda urumva ibi si ntabwo ari njyewe wamuraye hejuru. Wabibonye aho urareba wabibonye urabizi uzambwira ngo ngwiki. Okay yakuze we urakuze muhu uzabyimenye. Urabije ko twakoranye none mu kipe yamuhahanye njye ntabwo bararanye nawe wundi mutima yago namuhana bararanye. Ngiye kuzana ubuyobozi. Ngiye kuzana ubuyobozi sinabyihanganira. Ngiye kuzana ubuyobozi sinabyihanganira. Nimba ibuhoba. Oba. Garuka mubwiye umukobwa wawe yakora. Umva garuka. Abakobwa oya ngo bajye kumfunga nawe. Cyane iwanyu. Twararanye. Oya cyane iwanyu. Ntabwo bagufunga. Mama. Reka cyo ko tujicane babacira haje sibagiye kumfunga 25 yayibunda yize. Oya mama je mu nzu ndaje. Umva ngo uzabyimenye. Reka nitarane ntako ntakugize ntako. Aho kabaje kobwa.